nizere ko mumeze neza aho muri hose nshuti zacu bavandimwe mukomeje kudukurikirana. Ngiye kubabwira ikiganiro kivuga ku bintu biranga umugore cyangwa se umugore ashobora gukora bigatuma umugabo wese bahuye adashobora kumwibagirwa cyangwa se ukuntu uburyo ki umugore abateye bigatuma abagabo benshi bamukunda imico bafite uburyo bateye. Narakomeza ku kiganiro cyacu cy'uyu munsi, ndabanza kubutsa ukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo mujye mudukurikira neza nta kibazo. Kubacyashya namwe mbibutsa ukanda subscribe ndetse na ma comment kugira ngo ibyifuzo byanyu byose n'ibibazo mwaba mufite tujye tubibasubiza neza nta kibazo. Rero ikintu nenda kuvuga uyu munsi ni ikintu kiranga umugore abagabo benshi babakunda cyangwa se uburyo cy'umuntu abateye imico umugore bafite kugira ngo bitume abagabo benshi bamwifuza. Hari igihe usanga umugabo wawe atari ikintu abona kuri mugenzi wawe undi mugore w'inshuti yawe ariko watakikubonaho kandi mu by'ukuri icyo kintu nawe wayifuza ko ariko wamera, ibyo rero ukamubabaza nubwo atakikubwira bikaba byamubabaza niyo mpamvu rero mba nateguye kino kiganiro kugira ngo nawe ube wamenyeraho uvuga ati mugabo wanjye burya kino kintu nkora ntabwo aba ari cyo, ahubwo aba yumva ko nanjye namera gutya. Nibyo byiza. So rero ikintu cya mbere nakubwira gishobora gutuma umugabo wawe yumva agushaka cyangwa se ikintu ushobora kuba umugore aba afite kugira ngo abagabo benshi bamukunde cyangwa se umugabo mwahuye rimwe icuro mwe ntakwibagirwe, ni ikintu cyo kuba uri umugore ufite icyizere. Umugore ufite icyizere ni ikintu kiba gikomeye cyane kuko ni umugore buri mugabo wese aba yakifuza. Icyizere mvuga rero ni urugero ni kwa kundi umugore aba yumva ibintu byose afite kwizera ko ikintu cyose yakigeraho ibibazo aba afite cyangwa se ukabona mubaye muri situation runaka kuko ati uko bisa kose kino kintu byanga bikunda kigomba gukemuka cyangwa se nanone ukaba uri wa mugore wumva wifite icyizere kuko umugabo wataguca inyuma. Umugabo we nturirwe umustresa umubaza ibintu byinshi umubwira se sheri wari uri he, uwo ukaba wifite icyizere neza ko umugabo wagukunda kandi ko ushoboye kuba wamukunda kandi ko byose ubishoboye ukaba ufite icyo cyizere. Abagabo rero bakunda umugore umeze gutyo. Ikindi kintu abagabo bakunda ku mugore ni umugore utava ku bintu vuba, never give up. Umugore niba tuvuge urugero muhuye n'ikibazo runaka uri wa mugore uvuga ati ko bisa kose nanjye ngira uruhare nkurira aho bwabaga nanjye ndebe ko icyo kintu kuko turi bukigerewe, ugashaka inzira zose aho ziri. Niba uhuye n'ikibazo mu rugo rwawe n'umugabo wawe kumva ko ikibazo ari cy'umugabo gusa aho mwese mugomba kugikemura. Abagore abagabo bakunda abagore bafite imico imeze gutyo kuko abagore bose baratandukanye. Hari abagore impamvu twazanye ibiganiro nk'ibi ngibi nuko tuba tuzi ko hari abagore akenshi usanga ibintu batabyitaho batanabireba ugasanga umugore niba tuvuga urugero mu rugo rwanyu havutse ikibazo ukumva ko kigomba gukemurwa n'umugabo gusa, wowe ukumva ko ugomba kwicarira nta kintu na kimwe wagikoraho kandi mu by'ukuri nawe ufite imbaraga kandi ufite n'ubwenge bwo kuba nawe washaka igisubizo cy'icyo kibazo mwaba mufite. Abagabo rero bakunda umugore nawe wumva ko ibibazo byose baba babisangiye akumva ko nawe hari icyo yagakoze mu rugo kugira ngo mukomeze kubana neza. Meza rero kubabwira izindi mpamvu cyangwa se indi mico umugore ashobora kuba afite kugira ngo umugabo we cyangwa se umugabo wigeze guhura rimwe mu buzima akaba atamwibagirwa. Ikintu kindi umugore aba afite ni ikintu cyo kuvugisha ukuri. Umugore uvugisha ukuri burya abagabo baramukunda cyane. Ni kenshi usanga abagore batavugisha ukuri ugasanga umugabo wawe uramubeshya, ni ibintu byinshi ugenda ubeshya umuntu ariko mu by'ukuri niba koko umuntu mu bintu byose umubwiza ukuri akakubaza ikintu, hari igihe umuntu akubaza ikintu akizi neza ariko kugira ngo yumve neza niba nawe umwibwirira ukuri agasanga nawe umubwije ukuri. Icyo ni ikintu gishimisha abagabo cyane akumva ko n'ikintu cyose niyo mwabana niyo yagwa ikintu cyo kuyobora niyo yagwa ikintu cyose ushobora gukoresha ukuri kandi ni byiza cyane. Kuvugisha ukuri ni ikintu cyiza gituma n'umugabo yumva ko hari ukundi kunagutekereza kandi hari ukundi kunakubaha iyo umubwiza ukuri.
ntumubeshye ku kintu cyose ukamubwiza ukuri. Yego biba bigoranye kubwiza umuntu ukuri, ariko burya uwo mugore uvugisha ukuri abagabo bose baramukunda. Baramukunda kandi usanga n'umugabo wawe ufite ashobora kuba azi mugenzi wawe umeze gutyo, ariko nawe akivuza ko ari kumera. Niba rero umugore uri kunyumva, nawe ushobora kubwiza umugore umugabo wawe ukuri kugira ngo arusheho kugukunda kandi bikomeze kugenda neza. Undi mico nayo abagore bakunda kuba bafite ituma abagabo batayibagirwa cyane cyane ni ikintu kijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Mu mibonano mpuzabitsina, niba uri wa mugore ugira uruhare mu mibonano mpuzabitsina, nk'uko nababwiye ko igikorwa atari icy'umuntu umwe, ukaba uri wa mugore uvuga ati nanjye niba tugiye mu mibonano mpuzabitsina ndagira icyo nkora. Ntumire nka wa muntu umugabo wari kuza gusa nawe akora imibonano mpuzabitsina ukagira ngo wowe ntabwo bikurimo, nawe ukamwereka ko ufitemo uruhare, ubushake kandi ukamuryohereza. Ukamukorera nka kwa kundi nakubwiye, utegura umuntu ukamutegura neza fresh, ibyo nabyo bituma umugabo wawe atakwibagirwa. Ikintu kijyanye n'imibonano mpuzabitsina ni ikintu ugomba kwitondera cyane, kuko burya iyo cyapfuye nakubwiye ko n'ibintu byose biba byapfuye. Icyo ni ikintu kiba gikomeye cyane kugira ngo urugo rwanyu rukomere. Rero iki kintu nacyo gituma umugabo atashobora kukwibagirwa ahantu hose yaba ari. Ashobora no kuba agiye guca inyuma, ariko yakibuka ko nawe ujye umukorera neza mu buriri, akumva arishimye akabireka, kuko bitewe n'ukuntu umukorera imibonano mpuzabitsina neza. Rero ugomba kuyitaho, niba uri umugore ukayitaho, ukamenya ko icyo kintu gishobora gutuma umugabo wawe arushaho kugukunda cyane kandi ibintu ukagenda neza. Ikindi kintu nanone nakubwira gikunze kuba abagabo bakunda kiba kiri ku bagore, ni ikintu cy'umugore ugishwa inama. Iyo mvuze umugore ugishwa inama, ni umugore uba ufite ubwenge. Tuvuge urugero, niba ufite nk'abandi bagore inshuti zawe, uri wa muntu ugira abantu inama, ukabagira inama, bakaza kugisha inama y'ibibazo baba bahuye nabyo, yaba ari mu muryango yabo cyangwa se ahandi hantu, ukaba uri wa mugore uzi ubwenge, wereka umugabo wawe ko ufite ubwenge, kandi nawe yaba afite ibibazo umugabo wawe, nawe ukaba wamugira inama. Uri umuntu ugira abantu inama, umugabo wawe nawe umugira inama mu kibazo aba afite cyangwa ikintu bike. Ibyo nabyo abagabo barabikunda cyane, bituma arushaho no kugirira icyizere, akakwizera, bigatuma hari n'inshingano ashobora kuguhereza bitewe n'uburyo cyaba yakubonyemo imbaraga. So icyo kintu nacyo rero ugomba kucyitaho, ukaba wa mugore ugira abantu inama, ufite mu mutwe kugira ngo urusheho kugenda neza. Ikindi kintu nanone nakubwira umugore aba afite gikurura abagabo cyangwa se kigatuma abagabo batamwibagirwa, ni ikintu cyo kubaha abantu. Ikintu cyo kubaha abantu ni ikintu gikomeye, kuko hari umugore akenshi usanga asuzugura abantu. Urugero, abantu bagusuye mu rugo iwawe, umugabo warahari, ugasanga uri gusuzugura abantu, ntabwo ari ibintu byiza. Burya umugabo wese aho ava akagera akunda umugore wubaha abantu, kuko niba utubaha nawe ubwe ntabwo uzashobora kumwubaha. Niba utubaha abantu baba babasuye basi, nawe ubwe ntabwo ushobora kumwubaha. Rero umugabo wese aho ava akagera akunda umugore wubaha abantu, ntusuzugura abantu, ibyo nabyo biba ari byiza cyane. Icyo kintu nacyo gishobora gutuma umugabo mwahuye atakwibagirwa. Ushobora kuba mwarahuye neza mugatandukana simbizi, ariko icyo kintu azahora kikwibukira, kuko wari ubashya abantu kandi ukubaha n'umuryango we, ukubaha buri mumwe, ukubaha n'inshuti ze bakorana, bakabona uri umuntu mwiza kandi wakira abantu neza. Ikindi kintu nanone nshobora kukubwira rero gishobora gutuma umugabo mwahuye atakwibagirwa, ni umugore ufite umunezero muri we, umugore udahora arakaye, umugore utijimye, umugore uhora useka. Burya nabyo abagabo barabikunda cyane. Utari wa mugore umuntu uzabona atambutse akakwibazaho byinshi, abona uhora ubabaye, cyangwa se umugabo wawe yaza akabona ntabwo uri guseka. Ushobora no kuba ufite ibibazo, ushobora no kuba ufite ibibazo mu rugo iwawe, ariko ukaba niba umugabo wavuye ku kazi ntuhite umusanganiza ibibazo ufite, akagusanga ni neza, umeze neza, wishimye, wiriwe neza, nta kibazo na kimwe ufite. Icyo ni ikintu nanone gishobora gutuma umugabo wawe atakwibagirwa, ukuntu uhora useka, ukuntu uhora umuha keya, umufata neza. Ni ikintu kiri mu bintu bituma umugore abagabo bagiye bahura nawe batamwibagirwa. Gana ku musozi rero
ibyo ni ibintu maze kubabwira bituma ushobora kubana n'umugabo wawe ariko habaho ikintu gishobora kubatandukanya akaba mu by'ukuri atakwibagirwa bitewe n'ibintu wagiye umukorera bitewe n'imico ufite bitewe n'ukuntu buteye muri wowe bigatuma buri muntu wese wigeze kuba yabana nawe wese yigeze kuba yavugana nawe bituma kwishimira kandi ibyo ni ibintu buri mugore agomba kwitaho kugira ngo urukundo rwe niba ari kumwe n'umugabo we bishobore kurushaho gukomeza kugenda neza. Nkomeje gushimira mwese rero mwadukurikiranye kuri ikiganiro cyacu mu Homebase TV kandi nizere ko muzakomeza kudukurikirana ku bashyashya mukanda subscribe. Murakoze cyane, bye bye, na utaha.